Patrick maze kumva cy'amategeko ategeka abashyingiranwe nta gahato kowe wase irene mbe mugore tukaze abana ko twabyemeje kandi dukurikije nk'uko amategeko ya repubulika y'u rwanda ateganya. Ubufatanye mu kwitanaho cyangwa se intimacy ni ishingiro ry'umubano ukomeye kandi uhesha ibyishimo mu rukundo, urenze cyane kure umubano w'umubiri kuko burimo imikoranire y'amarangamutima, ubwenge ndetse n'iyobokamana. Guhanga ubufatanye ni urugendo rudahagarara, usaba umugambi ukomeye ku muntu yifunguye no guharanira kumva neza ndetse no gushyigikira uwo mukundana. Ndabasuje kandi mbaha ikaze mu kiganiro cyacu Ruganze gitambukano kuri M250 TV. Muri iki kiganiro cyacu rero turarebera hamwe ibice bitandukanye by'ubufatanye mu kwitanaho intimacy, ndetse tunareba inama z'uburyo bwo gukuza iki gice cy'ingenzi cyane mu mubano wanyu. Njyewe bakusengereje kandi ugiye kubibagezaho ndi Muhire psychologist. Mbaha ikaze. Reka duhere ku kwitanaho mu buryo bw'amarangamutima. Ubufatanye bw'amarangamutima ni ishingiro ry'ubumwe bukomeye, ubamo gusangiza uwo mukundana ibitekerezo byawe by'imbere indani, ubwoba bwawe ndetse n'ibyishimo byawe. Kugira ngo rero uhashinge imizi ndetse ubigereho bino, kugirana ibiganiro bishingiye ku mibanire y'ukuri ni ingenzi cyane. Sangira ibyiyumvo byawe, inzozi zawe ndetse n'ibibazo byawe uko biri udaciye ku ruhande. Tanga umwanya mu kiganiro kugira ngo n'uwo mukundana nawe abikore. Kumva kandi neza ibyo mukundana avuga nabyo ni ishingiro ryo kugera kuri iyi ntego yo kwitanaho mu buryo bw'amarangamutima. Ita cyane ku marangamutima n'ibibazo bya mugenzi wawe, ubahe cyane ibyo yibwira kandi werekane impuhwe ndetse no kwishyira mu mwanya we. Hari kandi kwitanaho mu buryo bw'umubiri cyangwa se ku mubiri. Ubufatanye mu kwitanaho mu buryo bw'umubiri burenze cyane kuri imibonano mpuzabitsina, burimo gukoranaho, kugaragarizanya amarangamutima y'urukundo ndetse no kwiyumvanamo mu buryo bw'umubiri nyine. Kugira ngo bino rero mubigereho, kwita cyane ku gukoranaho kwa buri gihe ni ishingiro ryo kubigeraho. Gukoranaho kenshi nko guhoberana, gusombana ndetse no gukunda ndetse no kwerekana urukundo mu bindi bikorwa byongera umubano w'abakundana ni ingenzi cyane mu kugera kuri bino. Kwigira hamwe ibyifuzo by'umubiri bya buri umwe nabyo ni ingenzi cyane mu kubafasha kugera kuri iki kintu cyangwa se ubufatanye bwo kwitanaho mu buryo bw'umubiri. Jya ugira ibiganiro bigamije gutanga umwanya wo kuvuga ku byifuzo n'ibikenewe by'umubiri kuri buri umwe. Wubahe ibyifuzo by'umukunzi wawe ndetse nawe yubahe ibyawe. Bino bizabafasha cyane kubaka uku kwitanaho binyuze ku mubiri. Hari ukundi kwitanaho kandi mu buryo bw'ubwenge. Guhanga ubufatanye mu kwitanaho mu buryo bw'ubwenge bisaba kugirana ibiganiro bifite ireme, mbese birimo ubwenge, gusangira ibitekerezo ndetse no kubahana mu bushobozi bwo gutekereza. Kugira ngo bino mubigereho nyine ushyigikira ubufatanye bw'ubwenge, kuganira ku bintu bibareba mwembi ni ikintu cy'ingenzi cyabibafashamo. Shaka insanganyamatsiko zabafasha mwembi kugira ibiganiro bituma mutekereza cyane, mbese bya bindi bibafungura ibitekerezo n'ubwenge bwanyu. Gushyigikira iterambere ry'ubwenge kuri buri umwe ni ingenzi cyane. Fasha mugenzi wawe mu buryo bw'imibereho n'umurimo. Ishimire intambwe agezeho kandi umushyigikire muri buri kimwe cyose. Hari ubufatanye mu kwitanaho mu by'iyobokamana. Ubufatanye bwo kwitanaho mu by'iyobokamana burenze kuri imyemerere y'amadini, urimo kumva ko mufite intego imwe, indangagaciro zimwe ndetse no kuba mufitanye umubano nk'ikintu kirenze mwembi ubwanyu. Kugira ngo uhashinge imizi mbese bino mubigereho, nuko kuganira ku myizerere yanyu ari ingenzi cyane. Vuga ku myizerere, indangagaciro ndetse n'ibyo mwifuza kugeraho.
mushakisha ahantu mwahurira bishobora kongera ubwisanzure bwanyu mbese mukaganira mushize amanga. Gukorana ibikorwa by'iyobokamana nabyo ni ingenzi byabafasha kugera kuri ino ngingo, cyangwa se nyine ari ukwitabira amasengesho, gufata umwanya wo gutekereza cyangwa se gusura ahantu hatandukanye. Ibi ni ingenzi cyane kubera ko ibikorwa byo mu iyobokamana bishobora kongera umubano wanyu. Kwifungura kuri buri wese ndetse no kwizerana nacyo ni ikintu cy'ingenzi kigaragaza ubufatanye mu kwitanaho ku bakundana. Gufungukirana ndetse no kwizerana ni inkingi za ngombwa z'ubufatanye ndetse no kwitanaho mu rukundo. Kwifungurira uwo mukundana ndetse no kumwizera n'umutima wawe wose ni urufunguzo rwo kubaka isano ikomeye, kugira ngo rero hashinge imizo bigereho no kubinyangamugayo ndetse no kwerekana ukuri kuri buri byose, kubyuvuga, kubyutekereza ndetse no kubyumva. Sangira uri we n'ukuri kwawe kose, harimo ibyo utajya uvuga n'ibyo utinya. Kugira ubushobozi bwo kuzuza amasezerano nacyo ni ikintu cy'ingenzi. Gukora ku byo wiyemeje ku gihe ni ibintu byagufasha cyane. Uko ugenda ugera ku byo wiyemeje mbese bisohoza ku uwo mukundana ni ko wubaka icyizere mu gihe kirekire. Kugirana umwanya mwiza hamwe nabyo ni ibintu by'ingenzi bigaragaza kwitanaho intimacy mu rukundo. Umwanya uhagije wo kuba muri kumwe mwembi ni ingenzi mu guhanga ubufatanye ndetse no kwitanaho mu rukundo rwanyu. Muri iki gihe cy'ibikorwa byinshi umuntu aba arimo, gufata umwanya wayo birasaba kwitonda ndetse no kwitanga, kugira ngo rero hashinge imisobe wabigeraho. Ushaka imihango yabahuza mwembi igihe yihariye muhuriyemo ni ibintu by'ingenzi byabafasha. Shyiraho imigenzo cyangwa se ibikorwa byihariye mwembi mushobora guhuriramo. Ibyo ngibyo bishobora kuba nk'umunsi w'icyumweru wo gusohoka cyangwa se umunsi wo gufata ikawa hamwe, mukaba mwabasha no kuganira. Igihe muri kumwe muganira, gabanya ibintu bibahuza nk'ibikoresho by'ikoranabuhanga cyangwa se nyine akazi, mube hamwe muri kumwe mu buryo bwuzuye. Ibi byose bizabafasha. Nibwo ngana ku musoso guhanga ubufatanye bwo kwitanaho n'urugendo rutagomba guhagarara, rusaba imbaraga, itumanaho ndetse no kwisanzurana. Ni igitekerezo cy'ukuri cyo kumva no kwiyegereza uwo mukundana. Ukwakira ibice bitandukanye rero by'ubufatanye mu kwitanaho intimacy, harimo iby'amarangamutima, umubiri, ubwenge n'iyobokamana, uzawubaka isano izahoraho kandi ishimishije. Wibuka ko kandi ubufatanye bwo kwitanaho ari ikintu kigenda gihinduka bitewe n'ibigezweho cyangwa se bitewe n'ibyo mugenda muganira, kandi ko umwanya uhagije mu biha uteza imbere umubano wawe ukagera kure cyane, urukundo rukaganza. Iki ni ikiganiro Ruganze. Nimba wagikunze kura like, urasubscribe kandi nimba utarayikora kugira ngo tujye tubana mu byo tubategurira ndetse n'ibyo dushyizeho ujye uhita ubibona tukibishyiraho. Tufashe gusangiza abandi kugira ngo nabo babimenye ndetse twaguke. Ndabibutsa ko hano tubahuza n'inzobere mu by'imibanire ndetse n'ubuzima bwo mu mutwe. Ubaye wifuza kuvugana n'umutherapist rero ushobora kutwandikira unyuze kuri adresi tuba twatanze, ubundi tukagufasha. Ikiganiro Ruganze cyo nakagaruka. Njye wabakusanyirije kandi wabagezagaho ndi Muhire psychologist, naho utamu kindi kiganiro. Okay.